Butayu, Mana we, turasaba imbaraga mu Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga Mu butayu, Mana we, yewe Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Ay, turasaba imbaraga, turasaba imbaraga, turasaba imbaraga, ngo uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda nukurinda, uzikurinda nukurinda. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera. Wowe ntujya uhemuka, ayiwe, kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo, Mana yanjye. Mu butayu, Mana we, Mana we, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Butayu, Mana we, Mana we, mu butayu. Mana we. Turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, Mana we, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, yewe Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, yewe Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, Yewe Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, Mana we, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu. Amashi. Mu butayu, Mana we, turasaba. Mu butayu, Mana we, Mana we, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu. Rere enesa. Butayu, Mana we, turasaba. Mu butayu, Mana we, Mana we, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mana, mu butayu, Mana we, mu butayu, Mana we, ye Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Mu butayu, Mana we, yewe Mana, mu butayu, Mana we, turasaba imbaraga. Ay, turasaba imbaraga, turasaba imbaraga, turasaba imbaraga, ngo uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana. Uzikurinda, Mana we, uzikurinda, Mana we, uzikurinda Yesu, uzikurinda Mana we, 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 uzikurinda nukurinda, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda nukurinda, uzikurinda nukurinda, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Mana we, uzikurinda Imana, mumvugire Imana, mumvugire Imana, mumvugire Imana, Imana ikiza abarwayi, mumvugire Imana, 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 Imana yokabyara, Imana yokabyara, mumvugire Imana, mumvugire Imana, mumvugire Imana, mumvugire Imana, Imana yokabyara, Imana yokabyara, mumvugire Imana, mumvugire Imana, mumvugire Imana, haleluya. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Imana ije kubohora ababyeyi. Amena. Imana ije kuzitura. Amen. Hari imigozi Imana ije guca Amen. muri aya masaha. Amen. Nere nebo enesika. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya ariko. Amen. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ndumva ari icyo Imana igiye gukora muri aya masaha. Amen. Ndumva imbaraga z'Imana zimanutse. Nibohore mu izina Ndumva rya Yesu. ubutabazi bw'Imana bumanutse. Amen. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Vayo hano. Utere haleluya inshuro itatu. Kuko ari icyo Imana ikoze mu izina rya Yesu. Ndi kumva ari icyo Imana ikoze. Haleluya! Haleluya! Turi muri aya mashengesho. Mana irambwiye nkubwire ngo ibohoye ubuzima bwawe, ikimara kububohora ikurinze kwiruka ku musozi. Byari Hallelujah. abana b'abantu. Kabiri, Imana y'amahoro Ni ibitesha agaciro. irambwiye ngo ari umugozi Imana iciye. Imana ikimara kuwuca ugiye guhura n'ineza y'Imana, ugiye guhura n'ubutabazi bw'Imana. Komera Imana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya ariko. Kurinza amarira menshi, amarira menshi cyane. Imana y'amahoro irambwiye mu bantu Imana irengeye muri aya masaha, nawe Imana ije kukurengera. Imana y'amahoro irambwiye nkubwire ngo Umurengere mu izina rya Yesu. Imana igikuyeho. Hari n'amazina mabi Imana Haleluya, haleluya. Ere nepo enesika. Imana y'amahoro irambwiye nkubwire ngo hari umusozi Imana ikururukije, ukimara kururuka akira inkuru nziza ukiva kuri uyu musozi mu izina rya Nimutabare mu izina rya Imana Yesu. amashyi mu izina rya Yesu, kuko ni Imana ikubohoye mu izina rya Yesu. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babanga amaso bakaba bakoze isoni. Abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemuka, ayiwe, kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo Mana yanjye, kuko urabikwiriye. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Aleluya! Wakwiringira abakomeye bakaguhemukira. Aleluya! Amen. Wakwiringira inshuti zawe zikakumwata. Haleluya! Umuntu uri kubyumva nahaguruka atere haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, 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 Imana iturebera aho, Rero nepo Imana enesika iturebera aho, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba, Imana iturebera aho, Imana iturebera aho tutareba. Haleluya. Haleluya ariko. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Mama, Imana ikurinze umubabaro. Amen. Imana irambwiye nkubwira ngo uri muri aya materaniro, Imana yakubonye. Hari umusonga Imana igabanyije mu ruhande rwawe. Imana izanye amahoro muri wowe. Nta mahoro wari ufite, ariko uyu munsi Imana irururutse. Mu bo Imana yururukiye. Nawe Imana yihuse ije gukemura ikibazo cyawe umaranye iminsi. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Wakwiringira abana b'abantu bakaguhemukira, ndetse wabahanga amaso bakakumwaza. Haleluya. Ariko Yesu wenyine ntago yakumwaza. Yesu wenyine ntago yagukoza isoni. Yesu wenyine waje gushaka kuri uyu musozi. Haleluya. Ariko hari impinduka zigiye guhinduka ku buzima bwawe. Ndi kubona ari impinduka zigiye guhinduka. Ndi kubona ari imbaraga zikumanuka. Ndi kubona imbaraga z'Imana zikugarutseho. Nubwo bari kubona byararangiye, ijambo nkuzaniye riravuga ngo ntago byarangiye. Haleluya. Ariko ntabwo byarangiye. Ntabwo byararangiye. Imana y'amahoro ikugarutseho. Uri kuri uyu musozi, ari ibendera rimanutse ku buzima bwawe, ari izina Haleluya. Nubwo ubona byararangiye, ntabwo byarangiye. Imana cyagufiteho umugambi. Haleluya. Ariko haleluya, haleluya, haleluya. Ari umugambi Imana igufiteho. Umugambi Imana igufiteho ni ubwo kukugirira neza. Haleluya. Ariko baguhiga bataguhiga, Imana iri mu ruhande rwawe. Imana izakurengera, Imana izagutabara, Imana izagushigikira. Uzabaho utabatabishaka, ariko uzabaho kubw'icyo wavuganye n'Imana. Haleluya. Waje kuri uyu musozi. Haleluya. Ariko waje gushaka Imana, waje gushaka Imana kuri uyu musozi. Icyo wazanye kuri uyu musozi, Imana ije kugikemura mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu, kuko ndi kubona icyo Imana igiye gukora, kuko ndi kubona Imana igiye kubohora abana bayo, kuko ndi kubona abantu bari aha ngaha Imana igiye kubabohora. Ndi kubona Imana igiye kubazitura. Rero nebo enesiko, ndi kumva imbaraga z'Imana zigarutse kuri aba bantu baje gusenga hano. Imana ibohoye abantu batatu bari baboshywe n'ingoyi, batari bafite ubwinyagamburiro, ariko uhereye umunsi baragera mu rugo ariko Imana yakoze. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko ari ibyari biguhambiriye, Imana ije gucagagura, Imana ije kuzitura. Imana y'amahoro, uri mu rugo ariko nta mahoro rufitemo, ariko uyu munsi haleluya. Yo, amen, amen. Kongera kubaka bundi bushasha. Benshi bifuza kutakubaka, ariko uyu munsi marayika w'Uwiteka aramanutse kugira ngo yururuke, aje akubakira urugo rwawe. Nubwo rwawe ruhirimye, nubwo wari ukubona bikomeye, ukabona uzinze ugiye. Haleluya. Ariko ntago ukizinze, ntago ukizinze. Guma mu rugo rwawe mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana. Wowe ikibazo urimo n'ikigeragezo urimo mu izina rya Yesu. Mana Data wa twese, urakoze Data. Mana turi imbere yawe. Yo Jehova, turi imbere y'ubwiza bwawe. Haleluya. Izina ryawe nirishimwe. Amen. Mana warahabaye. Yo, Mana waraturengeye. Uyu munsi Mana waraturwaniriye. Amen. Watwambitse imbaraga. Yo. Wadukuye mu menyo y'abasetsi. Abanzi bacu bari kutumira burundu. Amen. Rere nebo enes. Rere nebo enes. Abida God society. Ene de stade God society. Son travane de strave. Rere nebo. Rere nebo enes. Rere nebo enes. Uruka mwuka. Rere nebo. Uruka. Rere nebo. Kora. Rere nebo. Kora. Fire. Kora. Rere nebo. Kora. Rere nebo. Ote de society. Ati bana banjye, amen. Ati ndi hagati muri mwe, atari icyo nje gukora kuko ndi Uwiteka Imana. Rere nebo enesika. Ati bana banjye, ati mbabwire ngo ingo zawe zisenyutse, ati ndazubatse. Urakoze kuzubaka Mana. Rere nebo enesika. Ati bana banjye, ati mbabwire ngo nubwo ibyari bibasamiye ari byinshi, ariko uyu munsi ati nje kubibumba iminwa kuko ndi Uwiteka Imana. Ati bana banjye, ati mbabwire ngo uyu munsi ndi Uwiteka uri hagati muri mwe. Renebo enesika. Ati buri muntu wese n'icyifuzo azanye, ati natere haleluya inshuro 3. Haleluya! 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 Urakoze kudusubiza. Ibisubizo byanjye ndabitahanye. Ibisubizo byanjye ndabitahanye. Baba, ibyo byari biri imbere yanyu, ati maze kubisibya kuko ndi Uwiteka Imana. Rero enesika. Ati abari bari gukubita agatoki ku kandi, ati bagiye kubatanga kumwara kuko mwasenze uyu munsi. Ati ntago mwuriye uyu musozi, mwaje kunshaka, bo basigaye mu rugo. Atari Nimugera mu rugo musange n'abatanzeyo. Ati bana banjye, ati mbabwire ngo muragera iwanyu mu mago musanga ari ikintu cyahindutse. Amen. Rero nebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo, ati nimuhumure, ati ndi kumwe namwe, ati nzabarengera, ati nzabarwanirira, haba mu bibazo, haba mu bigeragezo. Rero nebo enesika, ati mbabwire ngo intambara zose zirangizwa na Yesu. Aleluya. Urakoze kuzirangiza, Bana Mwami. banjye, ati mbabwire ngo Tokebo. ati izi Zopele ntambara tribe. ati ndazirangije. Zepepaide. Renepo enesika. Tonkebo Igihanga nezeside. cy'Umufilisitiya Esekirego. kuko Amen. Imana. Rere nebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo ati bamwe nkureho gusara, hari bamwe nkureho Amen. gupfa. Rere Yo. enesika, Amen. ati bana banjye, ati mbabwire ngo ati nimuhumure kuko Amen. Uwiteka Imana. Renebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo uyu munsi ati mugiye kumbona mu bindi bihe bitari bisanzwe. Renebo enesika, ati uyu munsi ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'umunezero. Rere nebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo uyu munsi, ati mbabwire ngo nababonye kandi mbahaye umugisha. Renebo enesika, ati bana banjye, ati ibyo mwabonaga bitari guhinduka, Yo. ati uhereye umunsi ati bigiye guhinduka. Amen. Abari bafite ubucuruzi ntibakabona bitari kugenda, bakabona biri guhomba, ati uhereye umunsi Yo. ati mpagaritse ibihombo. Yes. Rero nebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo kandi n'abadafite akazi mwakire akazi k'umugisha. Rero nebo enesika, Amen. ati Amen. bana banjye, Amen. ati mbabwire ngo nanze ko mwakwandagara ku misozi. Rero nebo enesika, ati mbarinze abasazi kuko Amen. ndi Uwiteka Imana. Renebo enesika, ati bana banjye, ati mbabwire ngo uyu munsi ati nabishimiye kandi nabanezerewe. Enebo enesika, ati bana banjye, ati Baba. mbabwire ngo simbasize mwenyine kandi simbasize nk'imfubyi, ati mbasigiye Mwuka Wera. Asante. Mana Data wa twese, Wera wa Isiraheli, turagushimye Mana kubw'icyizere utugiriye ukavugana natwe muri ubu butayu. Icyubahiro ni cyawe. Urakoze ku bisubizo udusubije, ugasubiza abagabo, ugasubiza abamama, ugasubiza abasore n'abakobwa. Lote kebone de Rere nebo volanki de stride. Turagushimye Mana. Urakoze. Umukozi wawe aragabanyukiwe, umwuzurize, mwongere imbaraga n'amavuta, umwagure rwose pe, kandi umukorere icy'imbaraga kuko ushoboye byose none n'ibihe byose. Urakoze. Amen. Dukomere Imana yacu amashyi, dukomere Imana yacu amashyi. Ni ngaho mureba aho hakurya, ya mvura yari iri kubatera ubwoba irihe? He, ijambo ryarambwiye ngo Yesu niwe wavuze ngo nimugira kwizera muzakora ibitangaza biruta njyewe ibyo nakoze. Maka ibyo Yesu yakoze ni sample. Rero kubwira imvura yari igiye kutunyagira ngo nibiretse, kuko nayitegekwa n'Imana. Niba Imana ibwira imvura ikumva, itunyagira gute se turi kuyisenga Imana, turi abantu bayo? Niyo mpamvu tuyihagaritse irahagarara. Ntabwo uyu mubiri wacu ari uwo kunyagirwa n'imvura. Aha hari undi mubabaro twahazanye. Kandi mukomere Imana amashyi ko idusubije ikabiwururukije. Amen.